twongeye kubifuriza amahoro Nyagasani ababeho mwese. Twakomeje rero n'isomo rya 15 tugiye gukomeza amasomo imyandikire muri Photoshop. Uyu munsi turarebera hamwe iyo ufite igika cyangwa se ufite amagambo menshi uburyo ushobora kuyahindura amarangi ndetse ugahindura n'ingano yayo ndetse ukaba wanayihindura uko ushatse. Reka turebere hamwe uburyo umuntu yahindura ibara ya zimwe mu nyandiko. Uraza gutya ugahitamo interuro ushaka guhindura irangi, ubundi ukajya handi nkuko twabyize ugakanda kuri kano kazu, none ugahindura irangi ushaka. Urako wenda iyi ngiyi turigize umutuku. Birashoboka ko ushobora guhindura n'iyindi nyandiko ibara rindi ushaka, kuko Photoshop yaguhaye ubwo bushobozi. Bityo wenda reka duhindure n'ahangaha dushyiremo irindi bara, ukanda kuri kano kazu ko hejuru dushyiremo wenda ubururu. Urareba ko turi kugenda duhindura amabara bitewe n'uko tubishaka. Ahangaha wenda reka turigire icyatsi kijimye, twongere hano hasi wenda hano tuhagire irindi bara wenda kugira ngo byumvikane neza. Turigire wenda umuhondo usa nkaho wijimye. Urabona ko rero ushobora guhindura ibara bitewe nuko ubishaka cyangwa se nuko ubiteganya. Ibi ngibi bikunze gukoreshwa ku maposteri y'ibitaramo ndetse na za invitation z'ubukwe n'ibindi bigiye bitandukanye, aho umuntu ashyira ikureri cyangwa se ibara ry'inyandiko aho ashatse kugira ngo abantu babashe kuhitaho cyane bitewe nuko irangi ryaho cyangwa se ibara ryaho ridasa n'ahandi. Twakomeje rero, reka dusubire inyuma byose tubigira umukara kugira ngo turebere hamwe iyindi ngingo. Urabona ko byose ari umukara. Wenda hari igihe mujya mubona ko nko mu bitabo abantu bakunze gusoma ibitabo by'icyongereza cyangwa se byitwa novel, ukuntu iyo interuro itangiye usanga ari nini. Ibi nabyo birashoboka. Inyuguti itangiye interuro ugasanga ni nini kurusha amagambo y'izindi nteruro. Nta kundi rero babikora, uraza ugahitamo iyo nyuguti ushaka iba nini, ubundi ugahindura size cyangwa se ingano yayo nkuko twabyize mu isomo ry'ubushize, ukaza ugashyiraho wenda kuri kadushyire ku 172. Hano icyo nakwibutsa nuko ushobora kwandikamo umubare ushaka. Ushobora kwandikamo 200, 300, ushobora kuzogasiba ukandikamo ibyo ushaka. Bityo urabona ko iyi ngiyi tuyigize 172. Urabona ko iruta iyi ingano z'izindi nyuguti. Urabona ko iyi ka ari nini kurusha izindi. Bityo rero nibi ngibi bikunze gukoreshwa mu bantu bashaka kwandika ibitabo, kudesigninga cyangwa se page z'ibitabo cyangwa se igifuniko cy'igitabo n'ibindi bigiye bitandukanye tuzagenda turebera hamwe mu minsi iri imbere. Ikindi mu bitabo hari igihe ubona interuro zose zitangiye kuri uyu murongo w'ibumoso cyangwa se ukabona zirangiye ziri ku murongo hano w'iburyo. Ibyo ngibyo nabyo ukuntu babikora, uraza ugaselectiona cyangwa se ugaselectiona byose, cyangwa se iyo ushaka guselectiona udakoresheje mouse cyangwa se suri, uraza ugakanda control ugakanda na A cyangwa se A mu cyongereza. Ubundi byose bigahita byiselectiona, ukandamo gutya, ubundi ukaza kuri keyboard yawe ugakanda control A, ubundi bigahita byiselectiona. Ubundi kugira ngo ibi bintu cyangwa se izi nteruro zose zize hano ibumoso zitangire ku bumoso ku murongo, urabona tuno tuntu dutatu turi hano. Urabona kano karimo hagati, urabona ko interuro ukuntu zigiye zimeze zidatangiriye ku murongo umwe cyangwa se ngo zirangire ku murongo umwe. Ariko witegereje hano handitse ngo left align test, ubona ko interuro zose zitangiriye ku ibumoso, cyangwa se hano waza hano ugasanga interuro zose zirangiriye iburyo. Cyane cyane hano n'abantu bakunda gukoresha ibirimi nk'icyarabu cyangwa se n'ibindi bitangirira iburyo.
kuko Icyarabu n'izindi ndimi zo muri Aziya kenshi zitangizwa bandika bahereye iburyo, bityo rero twebwe tuzadukoresha iyi ngiyi kenshi kuko duhera ibumoso tujya iburyo. Bityo uraza ugaselectiona nk'uko twabyize, ugahita ukanda kuri kano kantu gutya. Urabona ko byose bise biza ku murongo hano, byose bise biza ku murongo hano. Urabona ko bije bisa neza kurushaho. N'ibi ngibi bikunze gukoreshwa ku ma design y'amafoto, aho umuntu hano ashyiraho ifoto ubundi agashyiraho inyandiko zihereye hano zigenda gutya, hano zisa nkaho ziri ku murongo neza. Ikindi twarebera hamwe ni ukugira ngo zose zirangirire ku murongo umwe, zize hano zirangirire ku murongo w'iburyo nk'uko hano bigaragara hano hejuru. Uraza ugahita ukanda kuri kano, urabona ko zose zirangiriye hehe, zirangiye ku murongo w'iburyo, zose zisa nkaho ziri ku murongo. Tuzizanya hano ku ruhande urabona ko ziri ku murongo neza neza neza. Bityo rero ibi ngibi nabyo bikunze gukoreshwa cyane. Mbibutsa ko impamvu tugenda turebera buri kantu kose muri Photoshop ni ukugira ngo mubashe kugira ubumenyi bwa Photoshop bwimbitse, ku buryo icyo wazajya ukora cyose uzaza umenya aho cyavuye, cyangwa se ukabasha kuba nk'umuntu ubikamiritsemo wabyize neza. Ntabwo byari binaniye kuba twaza tugakora ifoto ngo kweditinga, umuntu afite ibiheri tukabikuraho n'iki ugakurikira intambwe cyangwa se steps tugenda dukoresha, nawe ukazikoresha ukabona ifoto urayikoza, ariko utazi ibyo uri gukoresha. Ese iki gikoresho kimaze iki? Ese ubundi gikora iki? Niyo mpamvu rero navuze ati reka duhere kuri zeru, kugira ngo n'abatangizi bamwe bo hasi bazazamuke neza bazi ibyo barimo gukora. Urugero wenda nk'umwana ugiye kwiga ikiboneza, ugiye kwiga primaire, ugiye gutangira primaire cyangwa se gardienne, ntabwo uhita uza ngo umwigishe ibihekane cyangwa icyo. Ubanza kumwigisha inyajwi, ukamwigisha a, i, u, o, a, e, noneho nyuma ukazamwigisha igihekane amaze kugera mu wa 4 mu wa 5 amaze gukura. Bityo natwe rero turi kugenda dutangira gake gake, ntimurambirwe, tuzagera mu rwego rwo gukora amafoto mu rwego mwifuza, kandi muzabona ko ari byiza cyane kubera twatangiriye hasi kuri zeru. Ikindi twarebera hamwe ku bijyanye no reka wenda dusibe hano, ku bijyanye no kugira gute no kweditinga inyandiko. Hari akazu muri kubona hano hejuru, aka kantu gafite T, noneho munsi harimo akantu kameze nk'akazi, igice cy'ikizeru. Iyo ukanzeho gutya hahita haza akandi gatablo. Rero haje akandi gatablo handitse ngo wrap text. Aka ngaka rero kagufasha inyuguti kuzigira gute, gusa nkaho uzihengamisha ukazigira nk'ikizeru n'ibindi. Reka tubikore turebe. Uraza hano, urara ko harimo utuzu twinshi, ukuntu wagenda nyine ukora zino nyuguti bitewe n'uko ubishaka. Hano ni arc lower, upper, arch n'ibindi byinshi. Iyo ukanze hano, izi nyuguti zisa nkaho zijya hejuru. Urara ko izi nyuguti zabaye nk'izijya hejuru. Noneho kugira ngo ugabanye uburyo zagiye hejuru, uza hano ukagabanya ku buryo uziringaniza uko ubishaka. Ngira ngo ibyapa mujya mubona nyine hejuru y'amashuri cyangwa se hejuru y'ibiki, akenshi biba bimeze gutya. Hano bagashyiraho ibyuma bihagaze cyangwa se ibintu bituma iki cyapa gihagarara. Urara ko ibi byose ushaka kubihengamisha uruhande rumwe cyangwa se hano n'ibindi byinshi. Cyangwa se ukaza nanone ukagira gute, ukaza hano ha kabiri, urareba irahita ijya munsi, cyangwa se iyi ngiyi ikunze gukoreshwa mu gukora kashe cyangwa se stamp, zimwe zikoreshwa mu biro ndetse n'ahandi hantu mu mashuri n'ibiki, aho inyandiko uzizengurutsa wenda ikirango cyangwa se logo yawe.
nano nkuko twabyize mbere, guhengamisha ibumoso cyangwa se iburyo. Ibi nabyo bikunze gukoreshwa mu kwandika ibintu bya cartoon cyangwa se bya dessin anime, aho ushyiraho ifoto ukayandikaho bisa nkaho bisekeje cyangwa se n'ibindi nyine abana bakunda n'ibindi nk'ibi. Cyangwa se ukaza hano n'ingiyi ko iza hejuru kwa kundi nka yandi yabanjije, iyi ngiyi nayo iza hejuru cyane ikihina cyane n'ibindi. Buri wese aze kugerageza akora imyitozo arebe uko biza kumera. Iyi nayo ni iyindi ngingo twari kurebera hamwe ku bijyanye no kwandika muri Photoshop. Ubutaha tuzarebera hamwe kano kazu ni ingenzi cyane. Iyo selectione gutya inyandiko ukaza kuri kano kazu ugakanda inshuro ebyiri hano, akangaka niko tuziga ubutaha kitwa layer style, aho ushobora guhindura izi nyandiko ukaziha background ndetse ukazikorera design kugira ngo zise neza kurushaho. Ibi nabyo tuzagenda tubirebera hamwe mu isomo ry'ubutaha, dore ko iri ngiri ryabaye rirerire sinshaka kubarambira. Tuzarebera hamwe ubutaha. Nyagasani nakomeza kuduha ubuzima. Mukomeze kugira ibihe byiza na isomo ry'ubutaha. Murakoze.